igitenge cy'umutuku kanzanira cy'umukara ubu njyewe ntabwo isubirira iwawe umugabo natumye igitenge cy'umutuku kanzanira ibara ry'igitenge pe isubirira iwawe hejuru y'ibara ibara ariko wamubona mu rusengero yateze amaboko ati haleluya ati yesu tumushime cyane wagira ngo ni umuntu mukuru kumbi ni uruhinja ibara ibara kuki iyo ureze umwana ntakurura ababara ubu imana ntiyitabazwa no kurera abantu badakuru kandi ikintu kiranga abantu babaswa bahora mu isomo rimwe ahora asimbira yongera asimbira ahora mu isomo rimwe ubu njye bari ibintu utanyigisha nshobora no gutegura icyigisho ngatanga amaturo nkitahira cyangwa ntabwo umuntu agomba kunyigisha gutanga icya cumi n'amaturo iryo somo nararirenze iryo nararisimbye kera mu bintu nazongera kwihana icya cumi n'amaturo ntibirimo ntabyo nzongera satana azantegera ahandi ariko ibyo ntazabintegeraho ntazabifatira aho ngaho ngewe bahora mu isomo rimwe ibara ry'igitenge kandi Pawulo abwiye Timoteyo ngo ujye ufatanya nanjye kwihangana reka mbagore muri umwe icyaranye mubwire ngo ngira wihangane nabonye dufite abageni benshi hari igihe umuntu mushaka mwava mu kwezi kwa buki izina karihindura ntumenye kariwe kavuga ati ariko ubundi nagushatse ndeba nari nahumye yambene umugabo w'imbwa gusa umugore wakubwiye ngo uribwe ubukristo bwawe twabumenya wumvishe ijambo mbiri kandi nta gitangaje kirimo abiki gihe babikubwiraga impamvu nshaka ko abantu bazajya basuhuzanya gutyo nigeze gusuhuza umuntu nyabugogo mubwiye ngo yesu ashimwe aravuga ngo yesu ashimwe mbona tugenda dukena uzacunge abantu benshi mu muhanda ntabwo bagisuhuzanya ngo yesu ashimwe ariko yesu mbona ntacyo bitwaye kumuvuga nta muntu yahemukiye yaba yesu ari nka idi amini dada wazajya ugira ikimwaro yaba ari nka hitireri wazajya ubura ahubwirwa ariko yesu nta muntu yagiriye nabi mujye muvuga yesu kenshi yesu ashimwe muvuga muri bakeya yesu ashimwe murumva bivugitse neza twongere yesu ashimwe ndamukanya uziriho ngo sarama ngo powa sarama ni agakiko ni igiswayire nambaho nagiye mwongeramo na yesu bagira sarama ya none none se kakantu bavuga ngo powa ko ni agakiko nako ni sawa reka yesu ashimiye se byabaye agakiko isi no mu isoko murimo mucuruza mujye musuhuzanya ngo yesu ashimwe rafaeli yasuhuje umuntu mu isoko ati yesu ashimwe aramwikiriza agahimbazwa abandi bati uyu nguyu se nawe uzi kuvuga agahimbazwa se nyine kubera ukuntu yitwaraga nabi mu isoko ariko nimba nta soni mufite zo kuvuga yesu mujye mumuvuga kenshi usuhuza umuntu ngo yesu ashimwe ukamugeza isoni ukagira ngo yesu amubwiye n'umwanzi wiwe kuko banumva ntacyo bitwaye ndashimira imana ko ndi mu rwanda ndabishimira imana kandi nta gitekerezo ufite cyo kuhava vuba nari maze iminsi myinshi ntari mu rwanda ariko abantu mubona muri iki gihugu mujye mushimira imana ahandi ntabwo ari uko biba bimeze imana yajya ivuga ngo nzakujyana njya kubisengera ni wazanjyanye imana nzakujyana ahantu nzakujyana mu bindi bihugu ninjyana vuba we ninjyana nari nzi ko ari sawa rero
ariko nageze yongira imana ni nusubiza mu Rwanda nkabona ndi mu Rwanda nzagushima nabwo ari hose ariko biracyaza ni mwene karekeza ujye ushimira imana kuri mu Rwanda nyamara ubishimira imana hose ntabwo baterana bicaye nk'uko mwicaye unababwiriza uke bavuzwa ati singe mbona mvuya ari ukuntu Pawulo yigishaga areba ahantu amabuye aturuka ko bamuteragura amabuye ari nawe ujya rero uvugaga imana ngijyanye mu mahanga ngo yari yarabivuze ngo kizanjyana kure wagera kure uti ndamutse mbonye ngezi wa nishaka njye mbwiriza mu cyaro hefiri ariko ari mu Rwanda uriya rero u Rwanda ni runini ntabwo ndarubwiriza ngo ndurangize imana izabiretse mbanze ndangize mu Rwanda umuntu yigeze gushimira imana mu cyaro bitambona ku Rwanda ari runini ati ndashimira imana inkoko yanjye yarariraga amajyane ati none rimwe ryonyine niryo ryabaye uburi ati ubifite udushwe dutatu mubere imana icyubahiro rumva hari abantu bakiri kure uburyo abona imishwi y'inkoko akumva agira imana yamuhaye undi nawe turi muri kivu ari umurenge witwa kivu wo muri Nyaruguru aravuga ati ndashimira imana yansezeranyije ikibwana cy'ingurube ati none nagiseze mu rugo kirahe kandi babivuga nta buryarya ubona bivuye ku mutima ati ni ihene yanjye yabyara gutwana akana kamwe none yabyaye tubiri tugomba shimira imana hanyuma akazana n'ingiga y'igiti yo gushimira imana iki giti muzacyase gitekera abashyitsi akahira n'urwatsi rw'urwiri ati nabuze icyo nzana ati ariko mpaye imana ubwatsi none rero wowe imana yakuzanye i Kigali barashimira imana mu Giswahili no mu Gifaransa no mu Cyongereza ariko abo ngabo nabo imana ifite uburyo ibanamo nabo kandi buri kibwana cy'ingurube iba yakimubwiye kandi ndashimira imana ibyo yambwiye yabikoze kandi si ikinyarwanda ni ikibwana cy'ikizungu ati no kubona amagi y'inkoko yanjye ane atarabaye amaburi yose ati mumere imana icyubahiro njyaga numva bavuga ubutumwa mvuye i Kigali baza hepfiriya bati twebwe dutuye i Kigali hafi y'aho muzehe hatuye nkadirika i Kigali ruzanjyana iyo njye kureba ariko narahageze nsanga nari Kimisagara ahatundi tuzu tumeze nk'utwe hepfiriya byose ni kimwe byunyurwa n'aho uri ubishimira imana ubishimira imana ikaze mu ijambo ry'imana rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo mujye munyuzamo mushimira imana yuko muba murangije icyumweru muri bazima kubera ko agisida ziri hanze aha nizoroshye meme nake nanjye ndi mu nza hano yabaye ariko wari icyo vuba yumva ni ibisanzwe twigeze guca ku muntu umumotari moto imodoka yagonze arapfa umuntu wari udutwaye aravuga abamotari kabiswe babagonze babaye nk'abasazi baba birukanga ariko unahagaze bakugonga hari igihe wakwihagararira nabwo bakakugonga dushimira imana yuko uri murangiza icyumweru gihumeka hari indirimbo najyaga numva mu isi yashize bavugaga ngo nicyo watanze mwana wa damu cyatumye urindwa bigeza menya ko ari umuntu wagiriwe nawe ugishimira imana reka mbagore nubwo mufashe bibiliya mu ntoki ariko muhe imana icyubahiro ibarangirishije icyumweru mwahageze se dusome umuntu yigeze gukora agisida afite umugabo yarari kumwe n'umugore we n'akana umugore atwite bafite n'akana gatoya umugabo yinjira muri botike kugurira umugore amazi yo kunywa murabize abadamu batwite bakunda amazi yo kunywa umugabo rero arimo asohoka tagisi bimugongera umugore n'umwana bose barapfa umugabo yariraga avuga ndebera n'akakana karapfuye n'ukuntu twagategereza imyaka 12 none reba nako karagiye ahita arwari hahamuka nimba yarakize nimba akifite yahamuka ariko baragiye asigara wenyine imana rero mu bindi itagira isoni ntizirimo nta soni igira nange imana ijya igira isoni umugore n'umwana n'uwatwite bagendera rimwe
uri umugabo Imana yaramubwiye ati nugera mu iteraniro uzashimire kuko mu byiza no mu bibi mugomba kugira mute Imana ntabwo igira demokarasi ni teokarasi ugomba gukora uko wasanze bimeze mwahageze se mwahageze mwagiye inama yo kunyihore mwahageze urwandiko rwa kabiri Pawulo yari yandikiye Timoteyo igice cya kabiri murongo wa gatatu ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu byahishuwe igice cya mbere murongo w'icyenda Suko nariza hawe naba Nubunu ka Yesu ya njirine Yara mbamarishwe kuri wa msalaba Kete ya mbamwe naba None maso ya ye Nawe munwa wanjye mubiriwe Mwese mushimishe uwankuye ku ngoyi Ibyaremwe byose Mwese mushimishe uwankuye ku ngoyi Ibyaremwe byose bimushimira Ni Yesu wenyine wantoreye Guhirwa mu ijuru mu bwami bwe Kuri wa musaraba ndetse yabambanywe n'abamuzi yarambabarijwe kuri wa musaraba ndetse yabambanywe n'abamuzi suko nari mwiza Narimiza Hane namba Nunu Nunu Ga Yesu Jewe iwacu twavutse turi abana 24 ninjye wa nyuma wa 24 nakuze iwacu hari inzara kongeraho inzara guteranyaho inzara ubwo hari ari igikintu hanyuma jewe nabonye inzara kurusha abantu benshi bakuru bari muri iteraniro ariko ntabwo ari bose ko njyewe nabonye ahantu abantu barisha nabonye abantu barya imbwa nganyara ubwana bakayirya umusatsi wanjye ni irende ariko ni ukubera amateka ari ryo umuntu avuga ati mfite umusatsi mwiza w'irende ariko njyewe wazanywe no kubera ubuzima bubi none rero mu cyumweru cyashize nari mfite amateraniro muri Nairobi muri Kenya ndeba ahantu bandaje bari bafite akamashini bacisha hejuru y'ibiryo ngo barebe ko byanduye ngo ibi mu bivandiho biranduye mwumva nababwira ni mureke nirire n'ibitari binarabiri ko nani nyamba se ngo ko bazifa ni mushyire mwumva nababwira ni mushyire hundi
ubiranduye n'ibyatsi narabiriye ni amazidahiye babaga inka bakaguha inyama iriho n'amaraso karya kongo buke nyamara aruhura Imana yatugiriye ni ukuri abantu benshi muri iriteraniro iyo mutaza mu nzu y'Imana abenshi muba mwarapfuye ni amahirwe muba mwaragize nareba ukuntu ubu ngo abasirikare ngo bandinde ngo ari shababi itanyica abiri imbere abandi nyuma nigira mu bwiherero bakankurikira nigira muri dushe bakankurikira icyayi bakivanaho ngo bashyizemo ngo amajyani menshi umukozi w'Imana atagira ikibazo ibuka ibi bizi batwangwaga bitemba mu nanywa ibyatsi umuntu yahiraga akarya ibyatsi dore narashatse nta n'uwandenga umugore ndamufite kiriwe imugatwara yiriye nyarubwa imbwa nyarubwa barabanze kugana ntabwo kandi utagira ngo yabonaga umugabo usifu ntabwo hari muri iki gihugu n'ubundi buzima bw'ahantu none Imana itugiriye ibambe yajyaga ibivuga ibuka umunsi wa mbere nakijijwe ijambo Imana yambwiye arambwiye ngo nguhinduriye igisokuruza kandi nguhinduriye n'amateka numva nyine ni ikinyarwanda gikomeye mbwiye ariko Imana ihindura iminsi Imana ihindura iminsi Imana ihindura iminsi ubwo n'ubuntu wagiriwe ukoreshe neza nshuti yanjye nta cyaha nkoze ariko kandi nimba ngikoze mumbabarire njyewe nasimbutse agisida nyinshi nigishije ahantu henshi baroga nkahava amahoro Imana yagiye iturokora urupfu rukomeye ababyeyi baratubyaye baraduta Imana iratoragura umubyeyi wanjye yarambyaye aranjugunya none mfite urugo ajya aza akanarara iwanjye tukamwakira nk'umunyacyubahiro cyane cyane ko agikwiriye Imana itugirira ibambe iduha agakiza iturobanuye mu magana menshi y'abanyabyaha Imana ikurindiye muri izi modoka zicaracara muri Kigali ntabwo dusanzwe tubikora ariko ndashaka ko twongera tugashimira Imana duhaguruke tubikore dushimire Imana tubone kumva ijambo ry'Imana ungure ibiseke dutange ituro ryishimye nanone mufungure ibiseke ababishoboye twongere dutange ituro ryishimye nta wigeze ubinuma ariko ndashaka ko twongera tugashimira Imana ababishoboye dushimira Imana shyiraho dutange irindi turo ryishimye kuri siripurize ntabwo bisanzwe ku cyumweru ubwo tubikora ariko niba tubikoze ntabwo duciye amabere ubona bikora kubera impamvu ze umuntu aba abikoze atekereje ko babika abandi bashingura abandi bakora impanuka abandi bari mu bituro mbese iyo ubirebye wowe niki watanze ubwo n'ubuntu wagiriwe ukoreshe neza nshuti yanjye icyo Uwiteka agushakaho n'ugukira n'ubwa ukamwumva ubwo n'ubuntu wagiriwe ukoreshe neza nshuti yanjye icyo Uwiteka agushakaho n'ugukira n'ubwa ukamwumva ubwo n'ubuntu wagiriwe ukoreshe neza nshuti yanjye icyo Uwiteka agushakaho n'ugukira n'ubwa ukamwumva ngambwa rurara cyangwa amashuri cyangwa amafaranga cyangwa icyubahiro tumukiriho ko abandi beza kukurusha abakungu benshi mbese n'abakomeye ubu bari mu bituro wowe niki watanze ubwo n'ubuntu wagiriwe
kandi mitima ngabo ryanjye muri mu tumushimiye tubikwiye ku mutima iyo utaze kutuzana mu nzu yawe benshi tuba twarapfuye hejuru y'imiterere yacu hejuru y'imivugire yacu iyo tuza kudapfa gereza ziba zuzuyemo abantu benshi bicaye hano ibintu ngiye ni ukuri iyo utaza kutuzana mu nzu yawe hano hari abagabo baba bafunze hari abantu baba baheze mu nzu zimwe barakatiwe burundu ariko agakiza kadutambukije ibyago n'amakuba byinshi turagushimiye mwana ducacana mu mihanda tunyuranyuranamo n'imodoka zinatwawe n'abantu banashinze abagenda birukanka benshi bakanadutwara ariko ukatugirira ibambe tukabona tubaye bazima twebwe n'abacu turacyahumeka n'abagize ibyago ntabwo twihebye tuzamuriye imana amaboko izina ry'imana ihoraho rihabwa icyubahiro mwami mwami turagushimiye wenda ibingibi ntabwo bigutunguye hari uzi ko biza kuba ariko iyi siripurize nayo inezeza umutima w'imana kandi imana yongera ifata icyubahiro amanota yose ni ayawe ariko satani azakomeza amwarinde mu materaniro y'abera icyubahiro gikomeza kibe icy'imana mu izina rya yesu amen nimba mwageze mu byahishuwe cya mbere y'umurongo w'icyenda dusome hasigaranye iminota 30 yonyine mirongo itatu ntabwo igeramo haranditsemo ngewe Yohana mwene so musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri nde reka ubwo amakuba n'ubwami no amakuba nayo arimo reka rero tuganire kuri aya magambo yose nushaka kureba umukristo ukuze uzamumenya mu makuba yiwe kugira ngo umenye ko umukristo akuze kugira ngo umenye ko atigiye ubusa ku magambo Pawulo yanditse akavuga ngo bahora biga ariko ntibamenya uzamumenya ari uko yageze mu bibazo burya ibibazo ashobora kubigeramo ziriya haleluya zigashira agahororomba nk'umuhoro waraye hanze akabura icyo avuga wamubwira ngo shimira imana atishime wowe ufite umwanya n'igihe muha imana icyubahiro ntacyo giha umukristo ukuze rero uzamumenya mu makuba ye nk'aho wariye umugabo aguhamagara utuzina twinshi nashaka azakwita agatama akwita akanyoni akwita agashwi avuge ngo uri akanyamanza uri akarabo uri akanyugunyugu tuzamenye ubukristo bwawe ko bukomeye impinduka z'ibihe n'iziza kandi kimwe mu bintu imana ijo iterera umuntu ikunze mu bintu biyiba hafi cya iyo banejeje imana mu bintu bituye mu bubiko bw'imana biyoroheye cyane gukoramo ikaba ihaye umuntu bakundanye ni amakuru kugira ngo iri jambo ryuzure rivuga ngo byose bifatikanyiriza hamwe kutuzanira ibintu byoroheye imana cyane iyo wayinejeje mbere yo kuguha ibinejeje umutima wawe ikintu cya mbere imana iguha cya mbere ni amakuru nicyo cyatumye Pawulo yandika aravuga ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni bingahe uwiteka mukiza muri byose ariko byabanje kumugeraho niyo mpamvu ngarutse ku nshuro ya kabiri ngira ngo mbasabe ngo muhinduke abakire mu byo kwihangana ibi biri hafi y'imana cyane twebwe tutaramenya imana abisirayeli bo bari bayizi bayisenga twe turikiri kwa ryangombe tugisenga biriya abandi bakijya mu bapfumu imana rurema tutarayimenya abisirayeli bari bayizi imana inejejwe n'abisirayeli ibashakira inzira yo mu butayu birayorohera cyane aba bantu banejeje reka mbanze bacishe mu butayu ahataba amazi
banze mbanyuzeyo mbere yo kubaye igihugu cy'amatano ubuki reka maze mbashugugira imibabaro y'ubutayu banze mbacishe kwa farao abanze abazunguze abamarema amashereka n'amazi n'amarira byose banze bibashiremo ubundi mbaye igihugu cy'amata bimwe mu bintu bituye hafi y'Imana cyane uyineze zikabanze kaguhanira amakuba umugabo akaguhinduka wakwita agashera akakwita satani byoroheye Imana cyane aba winjiraga bagakomba mu mashi batuma umugaragu w'Imana yaje byoroheye Imana cyane kandi ntabwo ari ukuba wabaniye nabi Imana ahubwo byoroheye Imana cyane cyane Imana ibiguha icyo ngicyo mbega nigeze kubaza abantu twari twagiye ahantu mu bantu bifite cyane mbere yo kuduha amafunguro barabanza baduha potaje kiri umuntu n'ibibi baduhaye n'ibiki bwari ubwa mbere mbonye potaje ibi bintu baduhaye ibi n'ibiki ngo rero ngo abakire ngo mbere yuko bafungura babanza gufata bino bintu ibiti bise ni igikoma ibi n'ibiki ati wowe rya ibindi bimbaze nyuma tudakorerwa n'isoni hano nyine kuko ari ubwa mbere mbibonye hemera ndamu vuze kongwa nibuka abantu mu minsi yashize nasuye bari bambeshye ngo amasengesho y'iminsi irindwi ariko nasanze bambeshya nkigiyeyo haciye mu mwanya mbona bazanye isombe bamwe isombe mbese ko mu mwanya isombe ngo hoya ngo twegenge amasengesho turimo ngo ni amasengesho yo kutarya ibintu umuntu ahekenya naho ibintu umuntu anywa ngo nta kibazo none mu mwanya gasombe bati muri muyirindwi se bati irindwi tuzayirangiza mwinywera gasombe mwumva potaje muyirikamo yawurute njyaga muri muyirindwi irindwi tumereye nabi ngo kerekaga ibintu bidahekenye kandi ngo ndakoza kumenya mbere rero yuko Imana nayo ikugaburira ibanza kuguha ako ngako kugira ngo ipime irebe kandi abakristo benshi ni abakene ku bintu byo kwiye niyo mpamvu gutinda mu nzu y'Imana bisabagora kandi byapfuye mu iterurwa bigishijwe nabi akira Imana iraguha Imana y'ibishatsi iratanga n'iy'ibishatsi ifumbi igipfuzi cyane aho abandi baboneye amaso ukayakanura ariko ikagikubwira ngo humura nyuma ya byose nzaguha ubugingo ugatahira icyo ubi yaba Imana iduha ibingana parikingi nta nubwo twayibona ntabwo twayibona kugira ngo ube umukristo ukuze ni uko ubushoboye inka ibyaye ibyara inka ihene ibyaye ibyara ihene iyi nzira turimo nayo ifite inkomoko ku musaraba ni iyi nzira yaturutse niyo mpamvu ibyo yabyaye byose ni imisaraba iby'iyi nzira yabyaye ni imisaraba niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umuntu ushaka kumurikira yikorera umusaraba we iminsi yose narangiza agira ate nimumfashe ni ukwikorera umusaraba iminsi ingana iminsi yose kubera ko bituruka inkomoko y'ibyo duhurira muri iyi nzira bikomoka ku musaraba kandi ku musaraba ibyahabereye ntawe wabyifuza kugeza ubwo n'Imana yanze kuhareba reba hirya Yesu aravuga ati ni iki kigikundekeje ni ukubera ububi bw'ibyari biriyo niwo twavukiye rero twebwe dufite inkomoko ku musaraba wabatinyitse ibyago byose ni ibyago kongeraho amakuba ariko arakandi kantu kanejeje akantu gatuma twihangana tukagoma mu nzu y'Imana n'aka kagata tukavuga ngo bwawe Yohani yavuze ngo njyewe mwene so musangiye ibyago amakwihangana n'ubwami biri muri Yesu
iyabo mu bwami butarimo hafi ya twese mikoro twari kuzishyira hasi no gucuranga tukarorera tukisubira twavuye ariko ubu bwami nibwo butuma twihanga niki cyonyine kibiteye ntabwo bihora ari byiza iyi nzira nta tapiruje irimo ayo ni ugukandagira mu mahwa uva mu mahwa ugwa mu mifata bigenda bisimburana bigwa nk'imvura nuko bisa iyo udahinduswe n'uwo washatse uhinduka n'umuryango washatse ukavuga na kiriya bitari umugabo wazanye niyo iduteye umwana utahinduswe n'uwo washatse ntange icisa amabere n'abandi babiciyeho pasiyanti kugira mu kazi ugasanga iretere kwirukana bayiteguye nta n'impamvu ntago nk'icisa amabere n'abandi babinyuzemo ihangane njyewe ihuye nzi umukobwa wapfushije ubukwe ku wa gatanu muzaba ku wa gatandatu mu gitondo arihangana ntiyiyahura na n'ubu aracyari mu nzu y'Imana umuhungu yaramuhamagaye aramubwira ati bwa bukwe buvuyemo aramubwira ati Clementi nta gahunda afitanye nawe gahunda zacu z'umunsi w'ejo zarangiye niviriyemo iby'ubukwe tubivuyemo tugira ngo yasaze tujya kumureba uwo muhungu aratubwira ngo inzoka yanjye ni iya Clementi ntabwo bikora abapagani bagira inzoka zitanga inzoka yanjye ntiye ntibikora amwanga saa yine z'ijoro ku wa gatanu bari gusezerana mu gitondo saa tatu aramwanga turayendayenda turigisha tuturahemutse bazagushyira inyuma ati ntibashaka bazahaje ariko aho kugira ngo mbanye n'uyu mukobwa nazarinda afate umusore kandi ubwo bavuye mu murenge areba berekanwa areba baca muri nyobozi yo ku rusengero areba bafata irembo amureba habura amasaha make inzoka ziranga ntabwo azacogozwa nica mugongo abazimubwira nibo bazagwa abafite kwihangana ntabwo bazacogozwa n'icamugongo kandi kwihangana ni ubutunzi bw'abanyabwenge dore ikintu kiranga abaswa baterura imishinga iremereye ariko batazarangiza kiri mu bintu bibaranga cyane baterura imishinga biremereye ariko batazagira bate babiterurana kwihangana guhamba nyuma y'agahe gato akabitereka hasi cyatumye Pawulo abandikira mu Rwanda kandi cy'Abagalatiya arababwira ngo muri abafafa mwatangije iby'umwuka none kwihangana biranze muherukije iby'umubiri abaswa uzabasanga na kuraje bakora n'ibyo abadiyakoni atari bo cya cumi n'amaturo babirya bakarira ukagira ngo ni uko bazahora itonde gato araza kuba umukene ku byo kwihangana mu mwanya muto n'ibyo yakoze byiza byicuza n'icyo kiranga abaswa atangira n'imbaraga mbega itorero ni saa tatu marayika aba yaje wagira ngo urebe marayika ntagihari wagira ngo yaragiye mbega aba afite akabaraga asura abarwayi nubwo nta barwaje ukagira ngo ni uko azahora nyuma y'imyaka ibiri yonyine ubuswa bwe ntatinda kubukwereka akakwereka ko yabaye umukene kwihangana byamushije damu wange aherutse kumbwira inzozi arose burya rero muri karagiteri z'abagabo ariko ntabwo ari bose ibintu byose ntabwo bapfa kubyemera mu gihe umugore umubwira ati yasa shima atamwana meza umugabo ati buretse mbaze n'undi mpamvu uvuze ngo yasa shima umugabo si we wapfa kwemera utuntu twose yarambwiye ati ngiye kubona mbona abantu bicaye ahantu barimo bavuga bati iyo tubimenya ntitubikore
mafaranga yacu twatanze mafaranga twatanze ndamubwira n'icyama icyama ndinaniri amaze gusinzira njyewe ndabyuka ntekereza izo nzozi ambwiye ndamwumva kuko benshi baricuza ndavuga ngo izi nzozi njye ntabwo zindeba sindimo ndarengeze ngo ndakomeza kumbwira ibintu byinshi kuko ibyo nibyo yari yarose byonyine yagira ngo akomeze abisubiremo iryama ndinaniriwe sinziriye njyewe ndabyuka abantu bavuga bati iyo tubimenya ntitubikora nibyo twakoze n'amafaranga yacu n'ubwitange twagize na n'ubu ngubu n'ubu wasanga nta rubaho kwihangana kwashiranye abantu bigeze babaho ubundi nta ntwari ku rugamba ibaho intwari yitwa intwari ariko urugamba rugize rute rurangiye uza ahirwa umugaragu shebuja azaza agasanga kibiko uyu ni wuhira ubundi iyi nzu irimo amakuba yagamburuza n'indwara yuzuyemo ingorane impande n'impande mbega imana kugira ngo ipime urukundo ruhambaye tuyikunde yashimiye kutunyuza mu butayu ahatagira amazi mu rukundo rwayo rwinshi no kugira ngo ipime ko twabihora mutima zawe reka ndebe ko munkurikiye haleluya tuvuge twese haleluya kugira ngo imana ipime ko twabihora mutima za yaducishije mu nzira y'ubutaha mu nzira itagaragara y'ubutaha ahatangira abantu ahataba amazi mu nzira ibabaza ibirenge niho imana yashimye ko duca hahirwa umuntu uzihangana imana izamuha ikamba ry'ubugingo iyo yasezeranyije abantu bayikora abantu benshi b'inkoramutima bategereje akazi barahebye baracyihanganyaga mu minsi yashize iwacu twagize amateraniro numva narigeze kubibabwira ariko uwa mbere agahungu kamwe kari kicaye mu iguni sinzi ukuntu ariko ntabwo bisanzwe bimbaho numva umwuka arambwiye ngo uriya muhungu arashaka kwiyahura ndamubaza ntibite ko ushaka kwiyahura ashaka abakarariza ararira kandi ubwo ni mukuru nuko nyine kubera ibintu kakoze nitaka arari kandi mwene nda ati ubu ngubu umaze imyaka itandatu ndangije kwiga kaminuza ati nta n'ikiraka ndabona atanga agapantaro niko ngira konyine ati na turiya dukwete ubona nasize hari ati kubaho kwanjye birarutwa nuko napfa murema murema iyaba nari mpfuye ngavaho kugira ngo nkomeze ntandangane gutyo agapantaro kamwe agashati kamwe n'agakweto iyaba nari mpfuye basi bikagira inzira yuwo ndamure ndamubaza ntuziyahura ryari uziyahura ryari ngo dushake serike hakiri kare kubigisha ataririmo hari abifuje kwiga muri iyo kaminuza yize bahebye nanjye ubwanjye narabisengeye na n'ubu habe na kamwe nari nongeraho none we arimo aritetesha ntagabanyije imiteto ko iyi nzira nta mitekerereze n'agapantaro k'ipana bagendaga bazerera bambaye impu yemwe n'isi niyo ari ikwiriye ko bayituramo barihanga banzwa n'imiryango yabo bakabica babakebye barihanga none ngo ipana ariko abakirisito b'ubu nabo wagira ngo bavutse igihe kitageze ipantaro ku muntu umaze imyaka n'imyaka batisha ipana none ye ngo arifuza ngo kuzaba mu gituza cya Aburahamu haleluya uzashyire mu gituza cya Aburahamu azacariza ko inzira ducamo ari inzira y'imibaba none se ko shimwe ari ipantaro ra bamushyize muri gereza kubera kuvuga Yesu yabigenza ariko yatese nk'ipana hari uwantangaje we twaramusuye na pasiteri dusanga arimo ararira arizwa n'ibara ry'igiteri ibara ry'igiteri yatumye umugabo igitenge ingoma aramubwira tungurire igitenge cy'umutuku amubwira ibara umugabo ageze ingoma abura rya bara ariko abona bwa bwoko bw'igitenge abura ukuntu amuhamagara kubera netiwake azana igitenge cy'umukara ariko cyo muri bwa bwoko yamubwiye umugore abonye igitenge cy'umukara ararira nk'uruhinja hari ukuntu abana bo mu cyaro cyangwa se hafi ya bose barira kimwe barira bazunguza amaguru hasi akajya arira
agira utukurugu n'uwo mugore nuko yarira none onda mwaza nese umugore wawe karira yabaye iki wese wabashije mukozi wino ndamubaza nese mama waba wabaye arari si uyu mugabaza natubyigitenge cy'umuduka kanzanira icy'umukara ubu njyewe ntabwo isubirira iwoma umugabo natubyigitenge cy'umuduka kanzanira ibara ry'igitenge pe yakwisubirira iwabo hejuru y'ibara ibara ariko wamubona mu rusengero yateze amaboko ati haleluya ati yesu tumushime cyane wagira ngo ni umuntu mukuru kumbi ni uruhinja ibara ibara kuki kuki iyo ureze umwana ntakurura ababara ubu imana ntiyitabazwa no kurera abantu badakura kandi ikintu kiranga abantu babaswa bahora mu isomo rimwe ahora asimbira yongera asimbira ahora mu isomo rimwe ubu njyewe hari ibintu utanyigisha nshobora no guterura icyigisho ngatanga amaturo nkitahira njyewe ntabwo umuntu agomba kunyigisha gutanga icyacumi n'amaturo iryo somo nararirenze nararirenze iryo nararisimbye kera kera mu bintu nazongera kwihana icyacumi n'amaturo ntibirimo ntabyo nzongera satana azanegera ahandi ariko ibyo ntazabinegeraho ibyo ntazabifatiraho ngaho ngewe bahora mu isomo rimwe ibara ry'igitebo kandi Pawulo abwiye Timoteyo ngo ujye ufatanya nanjye kwihangana reka mbagore muri mwicaranye mubwire ngo ngira wihangane ngira wihangane ngira wihangane ngira wihangane nabonye dufite abageni benshi hari igihe umuntu mushaka mwava mu kwezi kwa buki izina karihindura ntumenye kariwe kavuga ati ariko ubundi nagushatse ndeba nari nahumye yambene umugabo w'imbwa gusa umugore wakubwiye guhimba ubukristo bwawe twabumenya wumvishe ijambo nk'iryo kandi nta gitangaje kirimo abiki gihe babikubwiraga bakubwira ati burya washatse afite abandi nka barindwi we kinakwemereye nka barindwi ba yabikubwira wamugira ute se bibeshya umwirukane duhita tugushyira inyuma y'itorero ibyo warahiye ntabyo uzi twebwe muri adeperi umuntu ukoze divorce tumushyira inyuma y'itorero waba urengana waba utarengana nimushake mube mwarabanye atwite ibyo birakureba iyo umujyana kwa muganga hakiri kare ugomba kwihangana ako kana ukakarera umugore mukabana nashaka azakubyarane n'abandi bana nka batanu batari abawe nimutandukana tuzagutenga hari ibintu uba wararahiye ukavuga ngo tuzabana arwaye cyangwa none rero yarwaye indwara yitwa kuguca inyuma pasiyante nayo ni indwara tuzarwana akize cyangwa agize ate yabaye umukene mu kuvuga neza ihangana kubwire nabi nayo ni indwara niba hari ikintu umuntu yagakoze yitonze niriya ndahiro narayisomye ndasoma batavuga numva kuvuga naba ndetse nkabanza ngacishamo amaso neza akantu kane ubwoba ndagasengera nkigira mu rugo ni akantu kavuga ngo tubyaye cyangwa tutabyaye naravuze ni ukuntu nkunda abana mbuze umwana nabigenza neza ngo ndavuga ni rero n'ubundi ntawe nzagura mu isoko reka nihangane nsezerane hanyuma iryo joro waraye twicaye ku mukeka mbwira imana ngiri impamvu za mwana ibindi byo ntacyo byari bintwaye nari narabyigishijwe igihe kinini ariko uwatwigishije yasimbutse akantu kavuga ngo tubyaye cyangwa tutabyaye ntiyakanyigisha ngasomye ndavuga nti nubwo navuga na kanaka banyigisha ariko mwongere mwihangane imana ikeneye abakristo bafite kwihangana mu mitima badacogozwa n'icamugongo
badahindukana n'imizi batagwa ngo nuko babavuze atareka imirimo y'Imana ngo nuko bamwanze. Ibi ni ibisanzwe na kera byabagaho, kandi n'uwo dukurikiye niyo nzira yaciyemo. Ariko muhumure ubwo yababajwe no kugerageswa azi no gutabara abageragezwa bose, kandi nabwo Imana yababaza umuntu iteka ihangane nyuma y'iki izakugirira ibambe. Munyitabe, haleluya! Ihangane nyuma y'igihe izakugirira ibambe. Niyi nzira ducamo n'ahangaha duca n'abandi n'ahabandi bagendaga bishozwa no kwihangana, ni ukwihangana kwabibateye kugira ngo dusenge, hanyuma n'imiryango nibashaka bayegeze ubu twende gusenga. Nagiye mbona abantu bahuye n'ingorane kugeza ubwo hari abo numva nubashye bitewe n'amakuba baciye ngo bakihana. Njyewe nigeze gusura urugo, umugabo wo muri urwo rugo numvaga ari umugabo usanzwe, numva ni umugabo mugenzi wanjye, ariko sanga ni umukire kundusha kure kure na nawe duhuriye, afite umugore umusuzuma. Umugore yasanze yambaye agapantaro k'agatiriningi yicara muri sana, hari intebe nyine bafite zimeze nk'akavatiri baba bafite muri sana. Umugore yari yicaye arimo ambwira, mwene ga ufashe gusengera umugabo wanjye ni mubi pe, Imana imuhindure, umugabo wanjye yaranyobeye. Ubundi umugore uzi ubwenge iryo jambo ntago arivuga, umugabo wawe mubi se uramubwira ngo mugutwarire, uramubwira ngo mugire gute uti kugira ngo usengere, ngo usengere siwe wakwisengere, umwenda ukingirije ahera abagize bo. None se njye urabibwira ndi umukuru w'itorero, genda ubibwire pasiteri agusengere ngo umugabo wanjye ngo yarananiye ngo wagira ngo yariye inyama zigwe. None se n'uwanjye ihangane nyine n'uwawe. None se mugutwara ngo ufite umugabo mubi Imana ngo ufashe gusenga pe, nini ndagufasha. Umugabo abarinjiye yinjira adakomanze, wa mugore yibagirwa ko yambwiye ko afite umugabo mubi abarahaguruza ko winjira udakomanze uvuye he. Umugabo ati mvuye mu rusengero. Uvuye mu rusengero nyine mwabuze icyo mukora, ni ukwirirwa mu rusengero kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Ewe urashonje sera? Umugabo ati ndashonje. Urebe niba ushonje rebamo hariya mu kabati, amwerekeje iki? Amwerekeje niba ushonje rebamo hariya mu kabati ka gatatu. Akabati ka gatatu umugabo nasoni ajya kureba mu kabati, arebye mu kabati areba mu ka kabiri bamubwiye ka gatatu, umugore arahaguruka yebara arareba mu kabati ka kabiri no mu bya ka gatatu ako ngako ako ka gatatu. Negereza ko umugabo amukubita urushyi ndahebe, negereza kamutuka ndahebe. Umugabo habe no guhonga mu maso, habe no kugaragaza umubabaro, ndavuga nurantangaje sindabona umugabo wihangana nkawe, mbivuga mu mutima. Hanyuma maze gufata amafunguro yashyize ku meza kuyafungura ikiniga kiranga, arambwira ati mukoze w'Imana ngo nguherekeze dutahe. Umugore ahita avuga ntumerekereze umushyitsi wanjye, nanjye ndavuga ati ntabwo ndi umushyitsi wawe. Kuba umushyitsi w'umuntu nk'uwo binteye isoni. Umugabo aramerekeza, tugeze mu nzira arambwira mwene da rero ubu nari ndi mu rusengero, none mama w'abana buriya ntiyabuze icyamuhinduye, buriya yarakaye, reka nisubirire mu rusengero tutaza gutera amahanga. N'ubundi mu rusengero harimo amateraniro, reka ngende, hagiye kuba andi materaniro, reka ngende nyategereze aransangamo, nzaza kugaruka yacururutse nubwo ntazi icyamuteye kumera kuriya. Mbere ko umugabo yisubira mu rusengero naravuze ni mbonye umuntu udusha kwihangana, nandi jambo avuze akicecekera ari umugabo berekesha amafunguro ibirenge ariko arihangana. Burya ibyakunaniye abandi barabishoboye, burya ibyo ubona udashoboye abandi barabibashije, burya ibyo ubona byanze, ibyo ubona kunesha byananiye hari abandi babinesheje, ntabwo tuzasinzira twese. Iyi nzira iracyari n'indwara zitazigera ziyemukira Imana,
nubwo zaca mu makuba agurumana nk'umuriro haracyari intwari ziziyagana paka yesagaze baracyari batazata umurimo w'Imana batazanywa inzoga batazatembanwa n'icamugongo baziyagana bagategereza Uwiteka batuje mwahaguruke tubisabe Imana dushobozwa byose na Kristo utanga imbaraga. Bahamaze imyaka bakubwira ukumva nturanagira na kimwe cya kabiri cyayo ubabashije wasanga ari ukwihangana kwayo bashoboje kubona n'iki cyonyine cyabibaniye n'iki cyabibashoboje abantu ubona bagira anniversaire z'imyaka 50 bamaze babana n'abagore babo.